gusenga Imana yambwira ngo ke icyo cyubukiretse ntacyo nzaguha ntacyo ndi buguhe kandi yampaye igisobanuro nsanga ari cyo Imana yambwira ngo ariko se uno munsi niyo twayivuga gatanu njye mbwira abantu nkabwe ikibazo dufite muri ino myaka turimo twarize dufite lisansi dufite masters dufite doktora nubo n'umuntu ufite doktora wuzuye umwuka uzashima Imana ufate n'umunsi w'amasengesho cyane cyane iyo afite doktora muri teoloji kuki twamwirukanye bikatunanira ni bangahe watunaniye mu madayimoni ari hano hanze amadayimoni yaratunaniye ariko ntidufite uwo tubaza ngaho tekereza rero mvuga ijambo rimwe abapfuye bakazuka nanjye sinajya nikoraho Imana irambwira ngo hari abantu maze iminsi numva ku maradiyo rero bigize abasesenguzi bigize ibitangaza by'abahanga ngo ibitambo byavuye ninde wakubwiye ko icyacumi ari igitambo icyacumi n'ishimwe ry'Imana yatugiriye neza ntabwo ari igitambo ninde wigeze ahabwa n'umutware ntaza ninde agukirana ngo twebwe ninde ndashima Imana cyane ku bantu bangana batya cyane cyane muri ino minsi turimo kwitegura umunsi wa Pentecote naje nsenga Imana cyane ngo umwuka amanutse agafata abantu bangana batya kabisa cyaba ari ikintu gikomeye cyane haleluya reka rero nihute ubwo hari igitaramo nganira na Bishop naramubajije nti se mushaka ko nzigisha kuki ngiye nkunze kubaza abapastori iyo ngiye kwigisha ahantu hari ibintu njya nanga hari abantu bakubwira ngo umwuka azakuyobore nkabwe ntoya ngiyewe kuva Imana yaraguteruyika kugira umuyobozi w'itorero ubwo niwe umwuka azajya abwira ibyo ukora hanyuma ngiyewe mba umugaragu wawe nze nkuru ibyo wambwiye kuko buriya hari igihe umuntu akubwira ngo umwuka yambwiye ngo nze vuga ibyo kandi kose kuvuga ko atajya abivuga ariko hariho n'igihe umuntu aba yagize ubunebwe bwo gutegura akitegurira ibyo akunda akaba ari byo yigisha abantu kuko ari byo akunda ariko ibyo Bishop yampaye kwigisha yarambwiye ngo nzigishe kuri promise yabyanditse mu cyongereza promise of the Holy Spirit isezerano ry'umwuka wera haleluya ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana kuko iyo umuntu ashaka kwigisha neza nanone niho ahera kuko iyo utangiye uvuga rimwe na rimwe bibagirwa gukora ibintu uko wagombaga kubikora turasoma muri Yoweri abafite izi bibiliya z'ikinyarwanda zijya zitandukana n'iz'icyongereza abafite iz'ikinyarwanda Yoweri turasoma mu bice bitatu kuko mu z'icyongereza n'izindi biba Yoweri bice bibiri guhera ku murongo wa 28 ariko muri izi z'ikinyarwanda ni bice bitatu kuva ku murongo wa mbere haravuga ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura abakambwe banyu bazarota n'abasore banyu bazerekwa ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi nzashyira amahano mu ijuru no mu isi amaraso n'umuriro n'umwotsi ucumba izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi kuzahinduka amaraso uwo munsi mukuru w'Uwiteka uteye ubwoba utaraza kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa kuko Isiyoni ni Yerusalemu hazaba abarokotse nk'uko Uwiteka bivuze kandi mu barokotse hazabamo abo Uwiteka ahamagara haleluya iri ni isezerano ry'umwuka wera ariko reka dusome andi magambo nabwiye ko nyasoma nk'uko Bishop yayampaye kandi niyo ndibwigisheho Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 14 turava ku murongo wa 15 aravuga ngo ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data na bazaba undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri ntibishoboka kw'abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe sinzabasiga nk'impfubyi ahubwo nzazaho muri reka ngarukiriza haleluya
ndagira ngo murebe muri ibi bice byose twasomye kintu cya mbere nshaka kuvugaho nuko umwuka wera niwe nabuze ijambo nshobora gukoresha mu Kinyarwanda nararibuze uzaribona zarimbwire niwe person ubihindiye mu Kinyarwanda avuga ngo niwe muntu ariko person si umuntu kuko umwuka wera ntabwo ari ikintu umwuka wera ntabwo ari imbaraga abantu benshi bavuga umwuka wera bamwitiranya n'imbaraga atanga ndetse ni nacyo gituma abantu benshi iyo bavuga ibintu by'umwuka wera bakunze kwibanda cyane ku mpano ze kuruta uko bibanda kuri ubwe haleluya abakristo benshi iyo bavuga niyo bavuga ibijyanye n'umwuka wera bakunze kwibanda cyane ku mbaraga z'umwuka n'ubutware bw'umwuka n'ibitangaza by'umwuka ariko ntabwo ari kenshi bibanda kuri ubwe reka mbakoreshereza ikigereranyo kibafasha kubyumva uko abakristo bafata umwuka wera nk'uko abakobwa bamwe na bamwe muri uyu mujyi bafata abahungu hari abakobwa bakora research ku muhungu bakabanza bakamenya ikofiye uko ingana bakamenya niba afite inzu cyangwa afite imodoka mbese bakabanza bakamenya ibyo afite akaba ari byo bakunda aho gukunda nyirabyo n'abakristo benshi ku mwuka wera bakunda impano z'umwuka bakunda ibitangaza by'umwuka ariko ntabwo ujya wumva bavuga ngo yewe nezezwa n'umwuka wera as a person n'Imana burya kenshi yabwiye abantu ngo mujye mushaka mu maso hanjye umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo umwana waravuze ngo dushake mu maso hawe ngo none mu maso hawe ndahashaka ariko abantu benshi bashaka ibiganza byayo bashaka ibyitanga bashaka ubukire bashaka imodoka bashaka ibintu ariko gushaka Imana ubwayo ukavuga ngo Mana ndaje nkwicara imbere nkunezererwe nkubiruhande nkujye mu ngemo aha zari abantu benshi iyo bagiye gusenga basengera ibintu njyewe bimwe mu bintu bijya binezeza ni iminsi njya mfata ntacyo ngiye gusaba nkabwira Imana numva uyu munsi nje kwicara imbere yawe ubyumve ko ntacyo ndimo kugusaba ndaje gusa ngo nezererwe kuriho nanjye mbe muri presence yawe kandi niba hari ibihe nungukiyemo nagukiyemo naboneyemo byinshi nibihe nagiye gushaka Imana ntagiye gushaka ibyitanga kuko uragenda ukicara ukanezererwa Imana ikakunezererwa wajya guhaguruka kera najyaga njya kwa nyogokuru najya kuvayo akambwira ngo umwana wangu nta mwana uva ku mubyeyi ngo agende ntacyo amuhaye akagupfumbatiza ikintu hari igihe ugenda ukanezererwa Imana gusa ikavuga ngo kuva waje hano ntunsaba ibintu ukansaba kureba mu maso hanjye ukansaba kubana nanjye gusa reka nanjye nkupfumbatiza ikintu gisohokane haleluya burero n'umwuka wera nkunda n'amagambo Yesu yakoresheje avuga umwuka wera nawoze mbyigisha kare mbabwira nti buriya ijambo Imana yakoresheje ihada mu mugore niryo yakoresheje ihabigishwa umwuka Imana yaravuze ngo ntibikwire ko uyu muntu aba ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka tumuremere umufasha umukwiriye hano Yesu aravuga ngo nanjye nzaboherereza umufasha kandi niwitegereza neza muri biru uzasanga n'umwuka wera agira amasentiment arababara arashavura ariko ibyo si byo ndimo kwigisha uyu munsi ndimo kwigisha ku isezerano ry'umwuka wera haleluya nimwitegereza muri biru zanyu nkuko twamaze gusoma muzabibona neza yuko iteka ryose Imana igenda itera abantu mwete wo kugira ngo bashake umwuka bashake umwuka be gushaka iby'umwuka atanga ahubwo bashake umwuka ubwe bakunda umwuka Paulo yabyanditse neza aravuga ngo urukundo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'umwuka we na urukundo rw'Imana data ariko no gufashwa n'umwuka wera iyo translation ntabwo iri correct mu gifaransa baravuga ngo et la communion avec le Saint Esprit in mu cyongereza bakavuga ngo in the fellowship of the Holy Spirit n'ukuvuga ngo kugirana ubusabane n'umwuka wera haleluya nibyo tugiye kureba kuki rero bimeze bityo point ya mbere ngiye kuvuga icya mbere iteka ryose Imana igiye gukora ikintu gikomeye ibanza kohereza umwuka wera kandi akaza aje kuhaguma ntabwo aje gusura azaje kuhaguma
permanent residence akaza aje gutura. Amen. Hari abantu Pawulo yandikiye abakorinto ntabwo ngo ntabwo muzi yuko iyi mibiri yacu ari insengero z'umwuka wera. Ndo nuvuga ngo umwuka wera araza akaba resident, permanent resident muri wowe agatura, ukaba muri we nawe akaba muri wowe. Haleluya. Murebe, reka mbaye ingero zigera nko kuri eshatu hanyuma njye ku ngingo yindi. Nababwiye ngo iteka ryose Imana igiye gukora ikintu gihambaye ibanza kohereza umwuka wera. Ubwa mbere Imana iremye isi, Bibiliya yatubwira ngo isi ntiyari ifite isura, ngo ntiyari ifite ishusho, ngo ndetse ngo yari iriho umwijima, ngo hariho n'ikintu cy'amazi. Mu yandi magambo, hari hakonje, hari hijimye, hasaga nabi. Hanyuma ariko bakongeraho ijambo rikurikiraho ngo ari ku mwuka w'Uwiteka yagendagendaga hejuru y'amazi. Mwavuze ngo haleluya ariko. Kubera ko nicyo kintu cyazanye impinduka, njya ntekereza umwuka abundikiye ikigi kinini cyitwa isi. Nkunda gukoresha icyo kigereranyo. Murabizi inkoko iragenda igatera amagi. Ugiye ukamena igi usanga mu igi imbere nta kintu kiba kirimo uretse amazi y'umuhondo n'andi y'ururendata ari incolor. Sibyo? Ariko inkoko iragenda ikicara hejuru y'iryo gi ririmo amazi gusa. Ikicaramo ikagivuga ngo mu minsi 21 ukabona muri ryagi ryari ryuzuye amazi. Haleluya. Hasohotsemo umwana w'inkoko ufite amababa, ufite umunwa, ufite amagufwa, ufite amara, ufite n'igifu, bitari muri ya mazi wundi utabona. Byavuye hehe? Umwuka wera. Igihe ya nkoko yari ibundikiye ryagi, hari ubuzima bwari burimo kujyamo. Igihe umwuka yarabundikiye isi, hari ubuzima bwari burimo kujyamo. Haleluya. Icyo ni cyo umwuka wera akora. Njambwira n'ubona ubuzima bwijimye, ukabona itorero rikonje, ukabona urugo rutagira gahunda, jya usenga mugire permanence y'umwuka wera. Kuko umwuka wera naza, ikitari gifite isura, ikitari gifite icyerekezo, ikitari gifite uburyo kirahinduka. Haleluya. Kandi ikindi cya kabiri gituma iteka ryose Bibiliya insista ku mwuka wera, burya ikintu Imana yakuye mu isi mbere y'uko isirimbuka yahakuye umwuka wera. Kuko ni musoma mu gice cya gatandatu cy'itangiriro Imana iravuga ngo umva ngo aba bantu ku murongo wa gatatu ngo imitekerereze yabo ihora ari mibi, ngo umwuka wanjye ntazahora kirana n'aba bantu. Akamuhamagara akavuga ati Holy Spirit come back, baveho barike. Icyo gihe umwuka wera avuyeho isi hinduka kaheka. Niyo mpamvu Dawidi amaze gukora icyaha yasenze Imana yibwira ngo Imana umbabarire, umpanishe ibindi bihano byose. Muze kureba Zaburi ya 51 mu murongo wa 12. Umpanishe ibindi bihano byose ariko umbabarire ntunkureho umwuka wawe. Kuko yarabizi neza yuko umwuka wera namuvaho. Ya feva yose yajyaga agira, za mbaraga yajyaga agira, bwa buhanzi yajyaga agira, kwa kunesha yajyaga agira, byose birahita bigenda. Kuko ibanga ryari mu mwuka wera. Haleluya. Abayobozi bose muzabona muri Bibiliya, ab'Imana yahamagaye, ikintu cya mbere Imana ikora ku muyobozi, irabanze kamwihishurira, yarangiza ikamubwira ikimuhamagariye, yarangiza ikamushyiraho umwuka wera. Kamubwira ati go and do it. Genda ubikore kuko ubwo uri hamwe n'umwuka byose bizakunda. Haleluya. Muzafata ingero mu bacamanza. Umucamanza wese Imana yahamagaye, Bibiliya iravuga ngo nuko umwuka w'Uwiteka ambuzaho cyane ngo arahaguruka akora iyo mirimo. Amen. Kugeza naho mu gihe cya Mose, igihe ba Besaleli bendaga gukora ihema ry'ibonaniro, Imana yavuze ngo natoranije Besaleli mushyiraho umwuka wanjye kugira ngo agire ubuhanga bwo gukata n'ubwo kubaza n'ubwo gucura, ngo kugira ngo azaremire ihema ry'ibonaniro. Nta muntu n'umwe wakoreraga Imana itabanje kumushyiraho umwuka wayo. N'abahanuzi Petero arandika ngo bavugaga babwirijwe n'umwuka. Haleluya. Ariko ikibazo dufite muri iyi minsi murakizi, mu itorero icyo ngicyo twa niyo tuvuze ku mwuka wera ni nk'amatsiko, ni nka filime. Buri impamvu isezerano ry'umwuka wera Imana yagiye irigarukaho, ndaje abari nabyo mvuga niyo ngingo ya gatatu.
buriya mu bantu bigishije ku mwuka wera uwa mbere ni Yesu. Yesu yagarutse ku mwuka wera inshuro nyinshi. Undi wamuvuzeho cyane ni Paulo, kandi nimwitegereza abo bantu babiri. Yesu yagendeye mu mbaraga z'umwuka wera, Paulo yagendeye mu mbaraga kuruta n'abandi. Burya mu bantu mu isezerano rishya banavugwa cyane, uwa mbere ni Yesu birumvikana, kuko na ba Paulo niwe bavugaga, nawe natwe niwe tugomba kuvuga, ni nawe ubatiza mu mwuka wera. Ariko Paulo yafashe ubutumwa bwiza abukura ku nkengero za Isirayeli, arabutwara aburenza uburayi bwose bugeza ku ndunduro yabwo muri Spaniya. Muri buka yandikira Abaroma yaravuga ati ubutanzanyuri wanyu njya muri Spaniya. Bamwe bemeza ko yagiyeyo, abandi bakavuga ati wenda ashobora kuba ataragiye, ariko ikigaragara nuko nibura yageze i Roma. Ba Petero bagiyeyo banyura mu nzira yanyuzemo mbere ya haleluya, kubera iki? Kubera izo mbaraga z'umwuka. Asengera Befeso akavuga ngo njya mbasengera cyane. Njye mbibwira abakristo nabo twaduterane iwacu, njye mbabwira nti ngiyeyo nsengera abakristo, nkunda gufata aya masengesho Paulo yasengeragaho. Ati ndabasengera cyane, ati mbashimira Imana, mu Befeso ibice biri kuva ku murongo wa 15, ngo njya mbashimira Imana cyane, ngo nkabasabira uko nsenze, ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurirwa, ngo mumenye neza, ngo muyimenye, ngo mumenye n'ibyiza n'ubwiza bw'ibyo yabikebera, ngo ariko ngo mumenye cyane imbaraga zisumba ko dushobora kumenya, imbaraga ubwinshi bw'imbaraga izaha twebwe abizeye, ngo arizo zazindi zazuye Kristo mu bapfuye, zimuzamurayo zimwicaza iburyo bw'Imana. Haleluya. Iyi gihe ariko mujye mugitekereza, niba nanjye ndabasengera ngo Imana ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, kuko umunsi abakristo bazabyumva bakamenya ubwinshi bw'izo mbaraga zakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye. Ariko murabyumva, yamanutse atya agera ikuzimu, ikuzimu habaho, zimuzamurayo babona ararenze yicara iburyo bw'Imana Data. Imana ikavuga ngo izo mbaraga nizo zikorera muri twebwe abizera. Haleluya. Ariko ikibazo kirimo murakizi, abakristo benshi bakunda kubyumva gusa bakagarukiraho. Hari umugabo muri ba bandi babita abafinambiliste. Ba abafinambiliste ni abantu bagenda ku tugozi dutendetse nko hejuru kuri kiriya gisenge, akazamukayo afite ahantu ari bwurire nk'hariya hirya, bakamubona agenda kuri ako kagozi, ni agatsinga akagendaho gutya akagera hakurya kongera agahindukira agakata. Uwo mufinambiliste rero ngo ye impressionaga abantu, akagenda kuri ako kagozi akirukankaho, akagenda yagera hirya akirukankaho akagaruka, hanyuma agiye kurangiza ashyiraho ingorofani arayicunga kuri ako gatsinga kuri ako kawaya, arayicunga yigeza hakurya arahindukira arongera arayicunga, abwira abantu ati muremera yuko nshobora gucunga ino ngorofani kuri aka kawaya? Bati twabibonye ubikora. Muremera ko nshobora gushyiramo n'umuntu nkamucunga? Bati cyane. Ntihagira umukandida umwe uza hanyuma mucunge mu batoya? Twebwe turabyemera ko ushobora kumucunga, ariko ntabwo ibyo uya. Abantu benshi ibintu by'umwuka bicara bakora akazi ko kubitangarira, ngo abantu bari mu mwuka ngo barakora ngo kabaze uwashobora kuba wowe. Kuko mu isezerano twabonye Imana yatanze muri Yoeli, yaravuze ngo mu minsi ya nyuma nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose barimo nawe nanjye. Haleluya. Ngo kandi nasuka umwuka ku bantu bose, ngo abasore banyu bazirikwa, bazagira visions, abasaza nkatwe tuzaba turyamye tuzarota. Ibyo ndabikunda cyane. Ni abasore bazagira visions. Yewe ntabwo nkeneye visions ngo nzikoreshe iki zo kumfana, nzagira dreams, njyame nduhuke njye ndota mubikora. Uko atangira ubwa mbere Yesu yigeje ku mwuka wera, uwa mbere wabitangiye muri icyo gihe ni mureba mu isezerano rishya. Isezerano rishya ritangira nk'isezerano rya kera. Isezerano rya kera ritangira umwuka atwikiriye isi itagira isura. Isezerano rishya ritangira umwuka wera atwikiriye umukobwa utararyamanye n'umugabo, havukamo umwana. Haleluya. Ariko uwo mwana igihe nyina yari amutwite, Mariya ngo afite inda y'ukwezi kumwe, ashobora kuba yaragize isoni akavuga ati mva iyi nda ngomba gushaka aho njya kuyihisha. Reka burya ntabwo byari bimworoheye, uzi gutwita utararongoye. Nubwo Yesu Yosefu yamukavarinze, ariko baravuga ati rwose noneho biriya bintu byo hirya hari iwabo wa Mariya
uziko bavuga kwa mukobwa kwa kana katwite bamwe akavuga ati nyamara ni yuri ya muhungu bagendane abandi bakata yuri ya muhungu byaye ati yuri ya muhungu ntabwo ariye umukobwa wese yatwite niyo aba yatwite ya fiance we ntabwo abantu babyemera ko ariye baravuga ati wera ni ikigabo cyayimuteye kimwomeka kuri ya muhungu noneho tekereza Yosefu we arabizi marayika yarabimubwiye ariko cyambere yabimubwiye mu nzozi amen ni mu nzozi ntabwo yaje ngo bibonanira mukoreho ashobora nuko yajyaga byuka kwa tariko buriya ubundi ko zari inzozi niki kimbwira ko ibyo narose byari ukuri ariko icyo si cyo kibazo noneho tekereza mbona abahungu babaje ne bakunda kwicara hirya mfatira umwe muri aba bahungu babone fiance waratwite azabwire pastor kwire nyogo wa bishop rero fiance wange aratwite ariko ntabwo ari ndayundi muhungu numwuka wera wamutwikiriye bishop yabwiye ati shawe wagiye ubeshya ibindi uriya nibwira yuko kiriya gihe cyari kigoye Maria ariko reka ibyo mbisimbuke kuko hari igihe njya nicara nkatekereza ibintu nkagerageza kwishyira muri context kabona ko bitari byoroshye aragenda ageze kwa Elizabeth umuntu wa mbere wamuhaye courage haleluya aragenda ageze kwa Elizabeth no kwa Elizabeth ntibyari byoroshye kwa Elizabeth nawe yari umukecuru urengeje imyaka muri za 70 na umukecuru wa 70 na utwite nabyo biba ari ikibazo muri karitsi kagaragaza ari umukecuru ora umukecuru kwa ze career rwa ikibyimba munda none arimo arabeshya abantu ngo afite umwana ariko ikintu cyiza kirimo ngo Maria yatungutse mu muryango avuze ati aba kwaza kariya muraho Yohana byumva kararavuga ati iryo jwi rivuze rije ritwaye undi mwana uri special ngo Yohana kubita kiribite munda Elizabeth yuzura umwuka arahanura rero kugira ngo umwuka wera utumubona arimo gukora mu buryo buhambaye hanyuma Yohana amaze kuvuka yuzura umwuka njye mbyigisha abapastori nk'abantu nushaka kwitorero ryuzura abantu niyo mpamvu nabaje natangiye mbaza bishobora n'ubwo noneho habaye iki nushaka kwitorero ryuzura abantu uzasenge ryuzura umwuka Yohana umubatiza yuzuye umwuka yigira mu butayu ntigeze avuza vuvuzera ntigeze amandika icyapa abantu bose barahurura kuvi Yerusalemu kugeze barahurura baza kureba uwo muntu urimo kubwiriza mu butayu kandi nta nubwo yari yambaye neza bihambaye ngo yambaraga umwambaro w'ingamiya ukenyeje umushumi uruhu rw'ingamiya umuntu ry'ubuhura abantu bari kwibwira ko ari umusazi ninzige umuntu utunga n'ubuhura ninzige bigakurura abantu babahanga abanditsi n'abafarisayo ndetse bakajya no kubatizwa kuko yari yuzuye umwuka haleluya ariko atangira kubwiriza aravuga tumva jyewe ndimo ndababatiza mu mazi umuntu wa mbere watangiye kwamamaza umwuka wera Yohana umubatiza akavuga jye ndimo ndababatiriza mu mazi ariko nguyu we uje azababatirisha umwuka n'umuriro haleluya mu yandi magambo ndimo ndabafata nkabashyira mu mazi mukavamo mukonje mutose ariko uyu we naza azabatiza mu mwuka muhaguruke mwuzuye imbaraga n'umuriro haleluya iyo ni publicite nziza ariko se uno munsi niyo twayivuga gatanu njye mbwira abantu nkabwe ikibazo dufite muri ino myaka turimo twarize dufite lisansi dufite masters dufite doktora nubwo n'umuntu ufite doktora wuzuye umwuka uzashima Imana ufate n'umunsi w'amasengesho cyane cyane iyo afite doktora muri teoloji byo biba ari ibindi azi gufata amagambo akayasatura nk'uwasi nkwi akagwira ati ijambo mu kigiriki rigizwe n'amagambo abiri ati uruhande rumwe ni makro atahandi ni tumia akabara risatuye wowe udashobora no gusubira mu byo avuze akakwimpressiona akagutangaza kuko yasomye ibitabo byinshi bimwe muri byo byari binini ibindi byari bitoya hanyuma kumva ari satisfied kubera ko yabimpressionye ntabwo ari cyo Yesu yadutumye gukora nushaka guhindura abantu ujye wuzura umwuka kuko ntabwo wowe niyo wabwiriza gatanu Yohana yabivuze neza aravuga ati igende ndimo ndababatiza mugasoka mu mazi mukonje ariko uyu we naza azamanura umwuka n'umuriro muzavamo mushyushye muhinduke haleluya na Yesu ubwe yarabyivugiye abwira abigishwa be by the way nshaka gukosora kantu abantu bajya bavuga jyewe ntemeranya nawe haleluya abantu barakubwira ngo Petero ntabwo yize
ngo naba Yohana ntabwo bari warize ndi yo bibabwiye. Petro yafite bacharaza muri degree, yarafite bacharaza degree ivuye mu ishuri risumba ndi mashuri yose. Umyaka itatu bamaranye na Yesu bagendana umunsi ku munsi. Ubundi se bacharaza tuyimaramo imyaka ingahe mu ishuri? Tumara imyaka itatu twiga. Muzanshakira ishuri mwizemo. Professor akakwigisha ukuntu umuntu agenda ku mazi. Mwira uti twebwe twagiye kwiga muri piase cyangwa twize muri acte cyangwa muri ASS batwi professor araza twigisha uko bagenda ku mazi. Petero we yarabyize. We yagenze ku mazi. Muzambwira iryo shuri aho mwabyize mwebwe. Aha, ngo Petero ntabwo yize ngo yari umuswa. Aho yavuye nukuroba amafi. Nanjye navuye mu baragira inka. Twese dufite aho twavuye. Bamwe mwavuye mu mibande y'imisozi abandi bavuye mu nkengero zayo buri muntu wese agira aho ba Petero bavuye mu mafi ariko bajya muri ishuri rya theology bigishwa n'umwarimu usumba abandi barimo bose bigishwa n'umwarimu wuzuye umwuka arabasengera buzura umwuka arangije anabakorera revision iminsi 40 ngo basubiriramo kuva kuri Mose na Zaburi n'abahanuzi bose ngo abigisha ibyanditswe byera byose arabanza agenzura ko babyumvise arababwira ati ibintu byo nababwiraga izi nizo nyigisho muzigisha kandi zose mujye kubwira abantu ko muri gihe ariho abantu bazabonera gakiza ngo Petero ntiyize gihe nyavuga nawe ugomba naravutse mu gihe cye nkigira kumwigisha usumba bigije nkabwira ngo ubigenzute uzi ko bajyaga biga bakirukana umudayimoni yabananira ukabwira ati ariko kuki twamwirukanye bikatunanira ni bangahe watunaniye mu madayimoni ari hano hanze amadayimoni yaratunaniye ariko ntidufite uwo tubaza uzi impamvu kubera ko tumeze nk'impfubyi badusigiye umufasha kuko hariya mu magambo twasomye Yesu yarabwiye ngo uyu nguyu naza haleluya ngo nzaboherereza umufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka ukuri uyu nguyu ngo azabigisha ngo ndetse azazaho muri agumane namwe ariko ntabwo tujya tumubaza ibintu biradushobera mu itorero byaba byanze tukajya muri RGB bakabikemura nka RGB nyine ariko Yesu yadusigiye twagombaga kugisha inama tumushyira ku ruhande tukajya gushaka abafite PhD muri administration tukajya gushaka aba consultant bafite doktora muri missiology muri ariko rero ubundi Imana yari yarabikoze iravuga ngo ntabwo nzabasiga nk'impfubyi dore uwo muzajya mubaza nibibananira abigishwa ba Yesu bize mu ishuri aho byabananiraga bakamubaza ati tubigenze dute ati bene uyu mudayimoni ntakurwamo n'ikindi uretse kwiyiriza ubusa no gusenga haleluya Petero abona Yesu agenda ku mazi aramubwira ati ariko se birashoboka ko umuntu agenda ku mazi nanjye nze ngende ati tera intambwe nkwereke kubisa intambwe ku mazi aratambutse birakunda kuko bari kumwe n'umwigisha usumba abigisha ariko arangije aravuga ati iki bizabagirira umumaro nuko ngenda uyu nguyu nkoresha ibingibi hamubaha namwe agakorera muri mwebwe haleluya kuko muri kiriya gice kikibanziriza ngo nukuri ndabwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora niyiruta kuko njya kwa data kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora haleluya reka nihute ubwo hari igitaramo ntaza kukibangamira wowe muhumwe nta gahunda afite yo gutinda kuko ibyo nateguye niko bingana iyo birangindikira urumva Yesu aduhaye isezerano atubwira ngo uko mwabonye nkora ibyo mwabonye nkora bigakunda namwe muzabikora tubuzwa n'iki murabizi ngiye kukibabwira hari umunsi nafashe amasengesho y'icyumweru ndagenda mbwira Imana umva rero Imana uyu munsi njenje kandi ndava hano wakoze ikintu muri iki gusenga Imana yambwira ngo okay icyo cyubukiretse ntacyo nzaguha ntacyo ndi buguhe kandi yampaye igisobanuro nsanga aricyo Imana irambwira ngo izi mbaraga usabye nziguhaye inamba 1 nabanguciriyeho iteka ry'urupfu ngwaye imbaraga nk'izo Yesu yari afite zizura barazaro n'abandi zivuga ijambo umuntu agakira utagombye no kujyayo nazongera kukubona ndabitekereza nabwo uziko byaba bitoroshye urambona rero mpagaze hano nubwo muri benshi
se na wanagiye muri Amerika gusengera umuntu urwaye kansa aho ndi buve bante yakantu wabonye ko abakozi b'Imana benshi yo twabonye imbaraga twongeramo na business mana nambwira ati izi imbaraga nziguhaye ntabwo wajye uzigurisha ndabitekereza ndavuga nti simbiza kuko nanjye siniyizi neza ntabwo reka nkubwire burya ntabwo uramenye icyo wakora baziguhaye kuko ntiwigeze uzigira abantu benshi barakwiye ngo giye benshi abugufi rero ngo nabwo nagira gute bazakuzamureho gato yatuzakubona hari abantu nzi benshi bacaga bugufi babahaye gatayitoro gato yiswe bishop wajyunya no kumusuhuza kandi uwo bishop nta nubwo arazura ni nkoko ngaho tekereza rero mvuga ijambo rimwe abapfuye bakazuka nanjye sinajya nikoraho Imana irambwira ngo uranyizeza kwiza imbaraga nziguhaye utazonona buryo ikizakubwira ko Yesu yari Imana ntimuzareba ibyo yakoze muzareba ibyo atakoze umuntu washoboraga kuvura abarwayi avuze ijambo rimwe gusa ntakore faith clinic ngo ashyireho sekretari na ko ntabure bajye baza batanga amafaranga bajye gukora umurimo naza avuga ijambo rimwe abiyandikije bose bakire ntayo yigeze akora umuntu washoboraga gutubura imigati ryoshye ntakore faith bakery wabi umwe muri twebwe ngo murebe amahano twakora amaduka menshi yafunga kuko imbaraga twazikoresha tukagenda tugatoranya parufe nzizi humura neza tukateraho izina ryanjye hasigaye nka multiplier hajya nza nkasenga gusa nkacisha ibiganza hasigaye bagasigara bacuruza nanjye nkajya gukora umurimo w'Imana niba mbeshya muzagenzure muzabona ibyo Imana yambwiraga ariko yarabimbwiye ndabisobanukirwa irambwira ngo kandi niyibyo utabikora naba nguciriyeho urubanza rwo gupfa mu mubiri ngo uziko burya na Yesu yajyaga ahunga abantu kubera imbaraga zamubagamo barazaga bakamwikubitaho Imana irambwira ngo ntabwo wazongera gusinzira ndamutse nziguhaye nta nubwo wazongera kurya nta nubwo wazongera kuruhuka mu cyumweru kimwe baba bakujyanye irusoro abana bivuze ko ari byo nubiyo ndebye waza kundeba kandi ntawe ndasengera ngo akire uzaze ku biro byanjye urebe umurongo ubuhatonze wagira ngo ni kwa muganga kubera karimi gusa noneho ngeraho Imana ishyizemo n'igitangaza buriya hari ibintu Imana itadukorera ariko mwihangane ugatera mbere ngo ikindi uri umupastori nubwo mufite urusengero runini ubundi nguhaye izi imbaraga Kigali yose ikaza ikageza guteranira iremera mu Giporoso wabicaza he ko naba nashenge itorero ryanjye usanga nibyo si byose usaba abantu ngo bishop kugira ngo abantu buzuyemo bose nabahano sinzi cyabazanye kirahari ariko ndagikeka ngaho uze kubabwira utabatarabo muri fosco ya mumanike turebe uraza kubona bunanarebye neza nabona harimo nabi wanjye nta shyari mfite baje kwimvira ijambo ry'Imana kuko wacu nta gahunda zihari uyu munsi ariko icyo ndimo kubabwira tekereza umujyi wose waje kwikubita hano kuri Four Square abantu bose kubera ko bishop Imana yamuhaye imbaraga zo kuzura abapfuye no gukiza abarwayi kandi bifatika buriya rero ariko Imana yarabinsobanuye irambwira ngo nimugende musenge genda usengera abapastori bose bitiriwe izina ryanjye umunsi muzahuza umutima mugasenga mukundana mugafatanya mukumva ko mwese muri abakozi banjye ngo izo mbaraga nzaziwaho nzibahere hamwe ariko mwe mwiteguye kuba ari giye ubategeka aho kugira ngo mwikorere ibyo mushaka kandi mumbwire umunsi ibyo bizakunda ko niba ari abantu bikorera ibyo bashaka nitwebwe abo pastori ba bishop ba apotre uzasoma ibyo Yesu yakoze ubigereranye n'ibyo dukora nibwo uzabona itandukaniro kandi ibyo mvuga uza kungisha impakaze kuza twicare nkore umurongo uvuge ngo dore ibyo Yesu yavuze dore n'ibyo twe dukora izi mbaraga zirahari umwuka yiteguye gukora ariko nidukora uko ashaka ko dukora amen namwe abakristo umunsi muzemera gukora uko Imana ishaka ntimuba abaspectateur mukaba abakinnyi
kuko abakristo twabagize abafana twebwe turabakina. Do you know? Mwebwe mwabaye abafana twe tujya kuri kino kibuga tukiyamira tugakina tukiyatsa tuka she hanyuma mwebwe mukajya hano mukadukomera amashyi muka ntimutekereze ko mwebwe ubundi twe twagombye kuba ba coach akaba ari mwe mwabakina. Amen. Ariko ibyo ngibyo byerekane kubitindaho ko nimo kugana ku musozo isezerano ry'umwuka wera. Reka ngaruke ku nyigisho za Yesu nsozi. Ikintu cya mbere, Yesu yatinze cyane ku mwuka wera. Muri Yohana ibice birindwi umurongo wa 37 n'uwa 39 ngo yari yagiye mu munsi mukuru, abantu bateranye abayisiraeli ku munsi mukuru w'ingando, abagabo bose ryari itegeko bagombaga kuzamuka bakava mu mpande zose za Isiraeli bakagiye Yerusalemu bakagandika iminsi 8. Ariko ngo na Yesu arazamuka, ndetse we yazamutse yihishe kubera izo mpamvu nyine nababwiye. Arazamuka agezeyo nawe yivanga mu bantu arihishahisha nyine kugira ngo bibe gukomeza kumugora. Hanyuma ariko ngo ku munsi wa nyuma bimwanga munda arabareba aravuga ati ariko abo bantu iyi ni imihango y'idini gusa, babyinnye baririmbye ariko ni imihango y'idini, nibasubirayo barasubirayo uko baje. Ngo arahagararangurura ijwi aravuga ngo umuntu wese ufite inyota aza aho ndi anywe, ngo unyizera wese ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ngo ibyo yabivuze abyerekeje ku mwuka wera w'abamwizeye bendaga kuzahabwa, ngo ariko icyo gihe umwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa icyubahiro. Haleluya. Urumva Yesu atangiye kubatera umwete aravuga ati umuntu nagira inyota, kandi nugira inyota ni conditional, ni conditionnel, kugira ngo wuzure umwuka imigezi y'amazi y'ubugingo itembe iva mu nda, gira inyota. Haleluya. Arangije ababwira neza impamvu bagomba kwifuza umwuka wera. Muri Yohana 16 aravuga ati uyu mwuka naza, reka mbasomere kuva ku murongo wa 7 igice cya 16 aravuga ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza ubwo azaza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, ibyo gukiranuka kunjya kwa data, kandi namwe muzamutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'abisi aciriho iteka. Ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atavuga ku bwe ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwazanyubahiriza kuko azenda kubyanjye kabibabwira. Ibyo data afite byose ni ibyanjye, cyo gitumye uvuga ni azenda kubyanjye abibabwire. Haleluya. Birakubwira ngo abasobanura icyo umwuka azakora kugira kubera iki kwera kwa gute, niba sobanukirwa icyo umwuka azakora bazifuza gukorana nawe. Ni uzemeza abantu ibyaha, ubundi Yesu yishinzwe kwemeza abantu ibyaha. Njya mbona abapastori mbavuga butumwa kaza ndende kubabwira utari bwihane muzabona kaga muzabona ishyari. Ndiho kubwira ngo ujye gutera abantu b'Imana ubwo we ntabwo ushinzwe kubemeza ibyaha. Babwira ibya Yesu uri cy'umwuka akora akazi ke. Amen. Babwira ibya Yesu uri cy'umwuka akora akazi ke. Nta mpamvu yo kwirushya. Kandi je ubibwira abantu niba byumva. Buriya Yesu yaravuga ati mwebwe ikizabagirira umumaro nuko umwuka weraze. Kuko ntabwo muzikashu. Ariko uzarebe bishop utujya kuyobora itorero, ugasanga kuyobora itorero ni nko gutwara ikibisi cyawe cyakonje batiri. Bantu cyagatangira kigapfuna musunike bagabo yego tugende hu bagabo sunika bagabo yego tugende bagabo, ugasanga buri gihe turi muri bagabo musunike bagabo turasunika turahenda henda turabyinirira turinginga. Ariko abantu bafashe imbaraga z'umwuka ntabwo bakenera kwinginga. Haleluya. Ntabwo umukristo wuzuye umwuka akenera kwinginga. Giye nyambibwira abantu nuzuye umwuka ndi umukatolika ntangira gukora ibyo abakatolika badakora, hangira kubwiriza ubutumwa kajya ngira ngo wabaye umuporosono ya Yesu yaratubwiye ngo tujye dutanga ubuhamya tubwiriza abantu. Narabwirizaga nkajya nipakiza taxi nkajya kubwiriza, ntangira gutanga icya 10 na padiri biramutungura njye mbitanga ubuhamya ngabwirana ngiye natanze icya 10 mbigwirijwe n'umwuka nkishyira padiri. Icyo gihe nahembwaga 2025 heru 2500 njya kureba padiri ndamwanije gutanga icya 10. Tubigenza dute mu gaturika ngo dutange icya 10? Ati ntabwo kihaba. Ati twe tugira ituro rya kiliziya n'ituro ry'umukristo.
ntabwo nasi umuntu ashaka gutanga icyacuma oya yari umuzungu oya ibyo ngibyo ntabyo tugira sinza aho wabikuye oya ni nabisobye muri bibiri oya rero oya yose njya gutera amahane n'uyu mugabo giye Imana yambwiye ngo njye ntanga icyacuma namaze no gukorana kontra nayo hari byo nari nayisabiye reka njye nkishyira muri kariya ka box ko nta uzacyanga nta mpamvu kandi guhera uwo munsi sindabireka hari abantu maze iminsi numva ku maradiyo rero bigize abasesenguzi bigize ibitangaza by'abahanga ngo ibitambo byavuye ninde wakubwiye ko icyacuma ari igitambo icyacumi n'ishimwe ry'Imana yatugiriye neza ntabwo ari igitambo ninde wigeze ahabwa n'umutware ntaza ninde agukirana ngo twebwe ninde umva reka ariko ni kubyigishaho ntibiri mu ngisho yanjye nababwiraga iby'umwuka yakoze maze kumwakira iyo umaze kwakira umwuka pastor aroroherwa ndababwira rwose pastor uyobora itorero ryuzuye umwuka aroroherwa ariko iyo uyoboye itorero ritarimo umwuka uhora uruhatiriza usunika wendayenda yego bagabo tugende muze bagabo muhaguruke tugende bagore yego basore mu pasaje kandagiramo ariko iyo umwuka yaje abantu baribwiriza kuko wumva bitogota muri wowe impano zawe ziratogota ukaza ukabwira pastori utubungu pastori ndashaka kubwiriza ubutumwa njyewe navuye mu gaturika kimwe mu bibazo nari mfite ni iby'ibyatogotaga muri iki kabwira padre ko agiye untizi kanzu ndeba bari abantu baba bicaye imbere yawe mwumva nababwiriza oya hari imbere hahagarara warowanuwe wasizwe amavuta oya nawe ariko se padi wazantije ikanzu rimwe nkanyeganyeza mwumva ko oya niba ushaka kunyeganyeza genda ujye mu waporoso ndavuga ntugize neza ndagiye natungukiye muri Angilikani niho madamu yanjyanye k'umugore wanjye hari abagabo ngo badahindurira abagore jyewe wanjye niwe nahindukiriye ndagenda njya muri Angilikani nsangayo pasitori hari hepfo mu giporoso uriya niho natangiriye ndaza ndabwira pasitori niko nkunda gukora umurimo w'Imana atukunda iki nkunda gusenga ati ibyo ndabigushinze ati ikindi ukunda ni iki nkunda kubwiriza ati ibyo nabyo bifate kariya gatuti ndakaguhariye ndavuga nti kabisa nibyo birampagije kandi twabonye impinduka kuko iyo wuzuye umwuka ntabwo baguhendahenda iyo wuzuye umwuka uribwiriza iyo wuzuye umwuka urahaguruka impano ntizituma usinzira uba wumva bitogota muri wowe kuko iyo umuriro waje umuriro uragushyushya ukajya wumva bitogota ukumva urashaka gukora ukumva urashaka kuvuga ukumva urashaka gusenga ukumva urashaka kuririmba kuko wuzuye umwuka buri icyatumaga Yesu abitinda we aravuga ati ikizabahindurira ibintu uko mwuzura umwuka haleluya hanyuma arangije agiye gusubira mu ijuru ngo arabanza abasobanurira byose abigisha teoloji abaha Samaria teoloji yose bakora post graduate burya njye ni mvuga amasomo bize nyuma yo kuzuka kwa Yesu hari amasomo magufi tujya duha abanyeshuri bize bagakora icyo bita ngo ni post graduate abakorera ka post graduate mu minsi 40 erega burya kwicara n'umwarimu mu muhanga mu minsi 40 ushobora kwiga iby'abandi bize mu myaka 10 abakorera ka post grad arahubwira ati ariko mwitonde ibi nabigishije ni ubwenge bwo mu mutwe mugumbe hano i Yerusalemu murindire ibyo data yasezeranije bya bindi Yoweli yavuze siko Petero yavuze ati ibi ni bya bindi data yasezeranije murindire muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho haleluya arigendera ntabwo Yesu yigeze avuga ku mpano z'umwuka mwarabibonye nta kindi yavuze ku mwuka yavuze ku mwuka w'ubwe kuko yashakaga ko abigishwa be bifuza umwuka wo kwifuza impano ze yifushaka ko bifuza umwuka wo kwifuza icyo tumukuramo aravuga ati mwebwe murindire mu bicara i Yerusalemu bategereje yuko umufasha witwa umwuka azaza haleluya hanyuma ku munsi wa Pentecote umwuka aramanuka ndawukunda uriya munsi ngo bari bicaye mu cyumba cy'ejuru barimo kwisengera bahuje umutima ngo umwuka aramanuka ngo haza ikintu kimeze nk'umuriri ngo haza ikintu kimeze nk'ikirimi cy'umuriro ngo kigabanyamo ururimi rw'umwuka rujya kuri buri muntu hanyuma ururimi rwa buri muntu narwo ruragobodoka rutangira kuvuga mu zindi ndimi nshya barasohoka Yerusalemu mu munsi umwe 3000 birakizwa haleluya ariko mwaretse tugasenga ibintu nk'ibyo bikazongera bikaba amana wongera unyeganyeza ijuru rimwe usuka umwuka ubone ibitangaza bikoreka uzi impamvu Yesu yigishaga biriya byose ndarangije yagira ngo tugire inzara n'inyota byo kuzura umwuka ndasenga Imana uyu mugoroba ngo we kwibuka ziriya nyigisho n'ingero natanze
utahana iki kintu kimwe gusa ngo mana ntahanye inzara n'inyota byo kuzura umwuka nyuzuza umwuka maguruke ngo ukore kubera ko amagambo nangirijeho hari muri Luka igice cya 11 kuva ku murongo w'9 Yesu yaravuze ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange muzakingurirwa ariko ngo ninde muri mwebwe haleluya ngo umwana we yamusaba umugati akamuhibuye yamusaba ifi akamuha inzoka yamusaba igi akamuha karyanisha murizo cyangwa skorpio ngo none se ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu byiza so mwijuru we ntazaha umwuka wera abamu musaba haleluya kuko iyo tugize inzara iyo tugize inyota tujyaho Yesu ari tukamwira ngo mwami Yesu dore giye uko nuzuye umwuka nahandangirije nasomye igitabo cy'umuntu witwa Tore nari nkimara gukizwa rumva nari umugatolika kitwa komama nere za ma Kristo ngo wazana utabantu kuri Yesu aravuga ati hari ibintu bitanu ugomba kuzuza aravuga ati cya mbere ugomba kuba warahuye na Yesu ubwe ndavuga ntuwe naramubonye ugomba kuba uri umuntu ukunda ijambo ry'Imana nakijijwe maze kurisoma gatatu kandi nihaye intego yo kurirangiza buri mwaka ugomba kuba uri umuntu ukunda gusenga kuko niwo murongo wawe kuvugana n'Imana nibyo byo nsanzwe mbikora ugomba kuba ukunda abanyabyaha nige nifuza ko bakizwa cyane mugomba kuba wuzuye umwuka ndavuga ariko iki ngiki ntabwo nyumva neza ariko angirira neza aravuga ngo kandi muri ibi byose uko ari bine icyoroshye kuruta ibindi ni iki ngiki ngo kuko niba ushaka gukorera Yesu ngo genda umwegere umubwire uti mwami Yesu ndashaka kugukorera nyuzuza umwuka muheshe icyubahiro haleluya nicaye munsi y'igiti ndasenga arantu nakundaga gusengera hari akantu kagashyamba inyuma yaho nari ntuye ndicara ndasenga ngiye kumva numva ibintu byahindutse umva ntangiye kuvuga ibintu ntazi ndavuga nti nuko abantu basara rero ubu ngo bibisaza byafashe biraje ndahaguruka ndekeraho ndagenda nasubiraho mu rugo nkosora amakaye y'abanyeshuri nari mfite ariko nkumva mu bwonko meze neza mva ndi fresh kabisa natangira kuhumbura umuntu najya gusenga nkumva biti bla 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 noneho kubyanze noneho none ejo nazajya imbere y'abanyeshuri ibintu bikagaruka uracya ndagenda ngiye imbere y'abanyeshuri ntibyaza mvuga icyongereza nigishaga mva biciyo ariko ngira amatsiko ndibuka icyo giye kwa gatatu wakurikiyeho naje hano Kigali njya ahantu hari hari umugabo avuye iriya za kabera hari ahantu mu rugo rw'umupantekote wo muri ADPR bakunda kugira amasengesho icyo gihe mu mugoroba ndagenda niyicarirayo niyo nanyuraga ahantu bavuga ubutumwa byaranyoheraga cyane ndagenda nicara umugabo aravuga ati uyu munsi ndabwiriza ndigisha ku kintu cyitwa kuzura umwuka abantu bamwe buzuye umwuka bagira ngo barimo barasa ikabaye nibi ngomba kuba ibyo byambaye ntikantega amatwi ndicara arigisha arangira aravuga ati rero muhaguruke dusenge ati kandi uri bwumve avuga ibintu atumva yikomereze nta kibazo ari we yagize yo naraduduye ndavuga hanyuma naye ndavuga n'ubu rero karabaye ngiye gukorera Yesu kandi nuno munsi sindasubira inyuma icyo nize ni ugukundana n'umwuka njyewe ngira abafasha babiri ariko sindi umugabo ufite abafasha abagore benshi ngira umugore umwe n'abafasha babiri umufasha umwe ni umugore Imana yampaye umufasha wa kabiri ni umwuka wera kwese yaravuze ngo nzabohereza umufasha ubwo ndabizi bamwe batangiye kuvuga ati he bati wa mugabo araje reka da Imana yaduhaye abafasha babiri yampaye umugore Imana umwuka wera bombi bitwa abafasha abo rero bombi ndabakunda pe kandi koko nabafasha muhaguruke dusenge Imana turagushimye reka dusenge Imana kandi buri muntu wese niyisengere niyo waba waruzuye umwuka kera ntabwo umuntu yuzura umwuka ngo bibe birangiye umugore wanjye twatangiye kuvugana tukira abafiyanse ariko ubu ngubu ahubwo mbura umwanya wo kumuvugisha kuko uko tumara n'igihe ibyo kumubwira biba byinshi kurutaho n'umwuka wera uko ndushaho kugendana n'abo hari igihe nicanga umwuka wera wareka nka kubwira ukuntu
nezererwa uru rugendo twagiranye nkagushimira kuko abantu baraza bakagushimira pastor wigije turafashwa nayo ngagira mwuka wera ni rero uje wihangana ukora umurimo barangiza bakabinyitirira nabwiye abantu nasuraga mu minsi ijije muri America ngo pastor turagukunda n'ubu ninjira ari umwana wambwiye ati pastor turagukunda shaka kubwira nti shaka buriya ni umwuka mukunda ntabwo ari giye usebwira ngo nuzuye ama demon mwankunda ashkwi nimungirire neza muzamura inyota n'inzara ubwira imana ngo mbabarira nintagira n'ikindi nkura hano nahani inzara n'inyota byukuzura umwuka wimbwira ngo ko ntari umuvuga butumwa ibisigaye imana izabyikorera izakubwira iki kujurije umwuka uhaguruka ugikore amen sinzi icyo uri busengere icyakora icyo musabye gusengera ni kimwe senga imana ngo ikuzuze umwuka wera turagushimye mwami wacu Yesu Kristo umugaragu wawe Yohana yaravuze ngo waratubatirisha amazi ngo ariko we nuza uzabatirisha umwuka wera ndasengera umuntu wese uri muri iki cyumba reka imbaraga zawe zimanukira aha hantu mwami turasenze ngo ukuboko kwawe gukomeye ucunshumure ukingure ijuru nkuko wabikoze kuri wa munsi wa Pentecote ureke aba bantu bose bicaye hano imbaraga z'umwuka wawe zimanukira aha hantu zigendagende hagati muri twebwe abavuga mu ndimi bazivugemo abahanura bazahanure ababwiriza ubutumwa bambikwa imbaraga abigisha bihongererwa ubushobozi mana turasenze ngo muri iyi minsi turimo uhembura umurimo wawe suka umwuka wera mwuka wera niwe twakugira ngo uzajye ukorana natwe niwe twakugira ngo uzajye utura muri twebwe niwe twakugira ngo uzajye ukora umurimo turakwinginga turagusaba umanukira aha hantu reka imbaraga zawe zigarukire muri iteraniro reka imbaraga zawe zigaragare kuri buri muntu reka imbaraga zawe mana ziza aha hantu kandi icyubahiro cyawe tukibone tubwirize ubutumwa abantu bakizwe nitwigisha abantu bahinduke nidusenga ibintu bihinduke nidusaba imbaraga zimanuke nidusengera abarwayi bakire kuko kwa gukomeye gukora ibitangaza n'ibimenyetso hagati muri twe mana umva gusenga dusengeye aha hantu icyifuzo cy'iki cyumweru manura imbaraga zawe manura umuriro wawe uhembura umurimo wawe uhembura itorero kandi unezeze ubwoko bwawe mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen imana ibahe umugisha